ereka umukobwa yuko ufite package mu byukuri itandukanye n'abandi basore baraho hanze. Ushobora kuvuga ijambo mu byukuri kuri we akumva yuko iryo jambo nibwo bwa mbere aryumvishije. Nikaze cyane mu kiganiro cy'uyu munsi kandi nizere yuko umeze neza kandi uri kugira ibihe byiza. Muri kumwe na Natasha Kiza. Mbere yuko ntangira video ndashaka kugira ngo nsuhuze rubibi ukiherereye muri Kenya. Nkunda kubona comments zawe, thank you so much kuba unkurikirana uherereye muri Kenya. Wowe uri kureba iyi video waba uherereye hehe, mfasha kano kanya unyandikira hasi muri comment ngira igihugu uherereyemo kugira ngo mu by'ukuri njye menya aho abantu bakurikirana iyi channel baherereye. Uyu munsi rero ntabatindiye ndashaka kugira ngo mbagezeho ibintu bikeya cyane bigufasha mu by'ukuri kumenya kandi ugasobanukirwa ese umukobwa ni gute ahitamo umusore, ni gute agutoranya mu bandi. Harimo ibintu abona mu by'ukuri bituma agutoranya mu bandi. Waba wifuza kumenya ibyo bintu nibi, umukobwa abanza akareba niba muri wowe mu by'ukuri utishushanya. Iki ni ikintu umukobwa akoraho analize cyane mu gihe arimo aratoranya umusore bakundana nawe. So guys, niba ushaka kugira ngo umukobwa abe ari wowe atoranya, niba hari undi muntu uzi neza ko ari muri competition hirya aho ngaho, gerageza ube wowe wishushanye imbere y'umukobwa. Ntushake kugira ngo witwararike uko utari mu by'ukuri kuko ushaka kugira ngo umwegukane. Hari umuntu uherutse kunyandikira ambwira ati, ni iki kintu ushobora gukora mu by'ukuri kugira ngo negukane umukobwa? Mpereza liste y'ibintu nshobora kumugurira kugira ngo mu by'ukuri mbashe kubimuhereza bimunezeze maze ankunde. Iki ni ikintu nshaka kugira ngo nsubizeho muri iyi video. Ndi kubabwira ibi bintu umukobwa agenderaho. Umukobwa n'umunsi n'umwe ntabwo azanyurwa, ntabwo azanyurwa n'ibintu ahabwa, sibyo? Icyo ni ikintu ugomba kwishyira mu mutwe wawe. Umukobwa ushobora kumuhereza uyu munsi ukamuhereza ejo bundi, niba nta rukundo agufitiye umenye yuko ibintu uri kumuhereza byose mu by'ukuri ari imfabusa. Kuko niba akubonamo isoko yo kwakira, niba azi neza yuko urimo urakoresha ibyo bintu kugira ngo mu by'ukuri umwegukane, ya azagukoresha yegukane ibyo bintu byose, ariko hari ikintu kimwe azakwima aricyo kiri indani aho ngaho mu mutima. Ntabwo azaguha rwa rukundo kuko hari umuntu arubikiye wa wundi uzaza yigaragaza uko ari kugira ngo amwakire, sibyo? So ni byiza yuko wigaragaza ukuri, ntumwiyereke kuko ufite iki n'iki kugira ngo abigukundire. Icyo ni ikintu ugomba gukosora wowe musore niba ushaka kugira ngo uwo mukobwa mu by'ukuri akwegukane. Ikindi ahangaha ni uko umukobwa abona yuko uvugisha ukuri. Guys, byaba ibintu bitoya cyane iyo umukobwa abona yuko utavugisha ukuri, ni ibintu nakugira yuko bituma urukundo rwanyu ruyonga ako kanya. So mu gihe rero ari kuguhitamo, ni uko abaza kumenya yuko uvugisha ukuri muri buri kintu cyose. Niba kubajije akantu gatoya mu by'ukuri, gerageza uvugisha ukuri kuko ukuri kwawe niko nakugira yuko kwagufasha mu gutuma umukobwa amukomezanya. Ikindi umukobwa hano ni uko agomba kubona yuko muri wowe wihagije, ufite umunezero, you know, kuko ntawe ushobora kuza kukugana abona yuko utanezerewe. So iyo umukobwa abona yuko unezerewe, nta kabuza araza nawe akakuzaho kuko abona yuko mu by'ukuri ntabwo naza kubana n'umuntu ukora mu gahinda cyangwa se umuntu utanezerewe, umuntu ukora uri serious cyane. Abakobwa aho bava bakagera bose bakunda umuntu ugira amajokes, bakunda umuntu ukunda kubigarukaho cyane, umuntu muri make bisanzuraho. So gerageza wambare icyo kintu navuga yuko, you know, uri happy, umuntu akwisanzuraho, ni kimwe mu bintu nakugira yuko byatuma mu by'ukuri umukobwa aguhitamo.
Ikindi ahangaha abakobwa bashishoza cyane mu gihe bashaka kugira ngo bahitemo umusore mu bandi nuko babanza kubona niba mu by'ukuri muri kamere yawe ese waba ufite ikintu cyo guca bugufi. Ya biragora cyane mu gitsina gabo kubona usa nkaho uciye bugufi kuko ubona ari nuko uri feble cyangwa uri umuntu mu by'ukuri you know uvogerwa cyane hari ukumva yuko guca bugufi ari ikintu kidasanzwe hari muri kamere yanyu, ariko umukobwa ukubonaho yuko ufite uko guca bugufi ni kimwe mu bintu nakugira yuko bituma ahitamo gukundana nawe, kuko ni ibintu bimufasha cyane mu gutuma akomezanya nawe. Ntabwo wabana n'umuntu utazi guca bugufi asaba imbabazi, ntabwo wabana n'umuntu mu by'ukuri utabona umuntu ubabaye uri hariya hanze uce bugufi wumve yuko nawe ubuzima ejo cyangwa ejo bundi bushobora kuba nk'uko uriya muntu ameze. So mu kuba wigaragaza muri ubwo buryo bwo kuba wakumva yuko ibibazo byawe byaba bishobora kuba ku bandi ukumva yuko wabikemura ni kimwe mu bintu nakubwira yuko bituma umukobwa aguhitamo iyo ashaka kugira ngo mukundane mu gihe kirekire aho kugira ngo kibe cya kindi kigufiya aho usanga mubanye amezi makeya ubundi akagusezerera mu by'ukuri. So ibi rero nibyo bintu nakubwira yuko umukobwa yitegereza cyane. Ikindi kintu ahangaha ereka umukobwa yuko mu by'ukuri utandukanye n'abandi basore, ereka umukobwa yuko ufite package mu by'ukuri itandukanye n'abandi basore bari aho hanze, sibyo? Ushobora kuvuga ijambo mu by'ukuri kuri we akumva yuko iryo jambo ni bwo bwa mbere aryumvishije. Iki nicyo nakubwira yuko umukobwa mu kugutoranya nuko abona niki umuzaniye. Kuri ubu ngo mushobora kuba muganira, kuri ubu ngo ashaka kuba akubwira ibintu byinshi ashobora kuba yaraciyemo uburyo abantu bamwitwararitseho. So kuri wowe rero ukaba ufite chance yo kuba warateze ugutwi mu by'ukuri ukamenya ibyo bintu byose. Ibanga rikomeye rero nuko ugomba kuba wakwitwararika bitari nk'uko abo bandi bari bameze. Niba uzi neza ko yabayeho muri relationship bamubeshya, bamuca inyuma, bamuabusinga, ibyo byose ukabigendera kure. Iki ni kimwe mu bintu nakubwira yuko umukobwa ugufitiye vision, umukobwa ufite kureba mu bihe biri kuza muri kumwe nawe, ni ibi bintu agomba kuba yakubonaho. So igerageza witandukanye mu by'ukuri n'isura ishobora kuba uwo mukobwa yaraciyemo mu bandi bantu ahora abikubwira, ni kimwe mu bintu bizagufasha. Ya ndumva ari izo tips uyu munsi nari mfite. Ni iyo video y'uyu munsi rero, niba uyikunze gerageza uhe thumbs up, kandi niba wifuza ko naganira ku bindi bintu gerageza usigire ibitekerezo hasi muri comment kugira ngo bibone nze kora izindi video. Uyu munsi niyemeje yuko nabagezaho video umunsi ku wundi. Ya so naho mutare rero Imana ibarinde aho muri hose. Ciao ciao, bye bye.